Mvumuriro, Mvumuriro, none se ni ibiki ukoranye n'akarwara karembo? Mbwira vuba. Ibyo akora byose ni vuga. Ni ibiki ibyo nakoze byose? Nabikoze kugira ngo ave mu igoruko. Yego. Aje no kwangara biranga. Ndashaka kumukuraho rero. Ushaka kumukuraho kugira ngo tubyisigaranire. None se ibi bintu acira, ibi bintu acira birendukana ni ibiki? Nabyo ubifitemo uruhare? Ibi wabimusizemo kera. Azapfa nabi. Azapfa nabi. Ni ibiki wamurogeyemo? Ni ibiki wamurogeyemo? Ni ibiki wamurogeyemo? Mvumuriro. Iki mvumuriro. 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 Mutwaye ibiki? Mureke. Isusi pe mwazijanye mu budoto bwabwo. Ibindi? Nahuzanye imyenda. Iki? Imyenda wazijanye. Ni iyihe myenda wajyanye se? Ndoga kudabona. Ndoga kudashaka. Muramuze kudashaka. Yego. Urinde. Urinde. Bakwitande urinde. Urinde tubwire. Tubwire urinde. Urinde. Ndi nyambagaju na muruze kudashaka. Urinde. Urinde. Ntanije muramukase. Uri witwa? Nyambagaju na muruze kudashaka. Byo ntabe. Mupfaniki. Muramukase we. Muramukase we. Amaraso kera. Nyine uburozi wabukuye he? Tubwire uburozi wabukuye he? Tubwire wankoze ibi biwe ndagutwika. Uburozi wabukuye he? Amaraso kera. Mwese uracyariho? Yego. Uracyariho? Ndahagaze. Ndacahagaze. Utuye he? Utuye he? Utuye mu mbuga. Utuye? Mambuka yabo muri pariseri yabo. Utuye muri pariseri yabo? None se ni ibiki wamwohereje muri iyi minsi biri kumufata? Tubwire ibyo wakoze muri iyi minsi. Ibyo ntibyarabisanga. Ibyo byarabisanga. Arabisanga ngo. None se ntubigiramo uruhare? Uruhare narugizemo. Nagizemo uruhare kera. Ni ibiki tubwire ibyo? Ndashaka ko hava akagenda. Vuga cyane ariko urashaka? Kahava akangara. Akangara. Ubundi tukabisigara. Mukarusi bisigaramo. None se ni ukuvuga ngo ibirozi biba hehe, wabishyize ubishyira hehe, ko aryama ukabyuka ameze nabi biba hehe iwe mu rugo? Ibirozi biri iwe. Biba? Ibirozi biri mu maso kabo. Biri mu maso? Mu maso kabo. None se ni ibiki ukoranye n'akarwara karembo? Mbwira vuba. Ibyo akora byose ni vuga. Ni ibiki ibyo nakoze byose? Nabikoze kugira ngo ave mu igoruko. Yego. Aje no kwangara biranga. Ndashaka kumukuraho rero. Ushaka kumukuraho kugira ngo tubyisigaranire. None se ibi bintu acira, ibi bintu acira birendukana ni ibiki? Nabyo ubifitemo uruhare? Ibyo nabimusizemo kera. Ibi wabimusizemo kera? Azapfa nabi. Azapfa nabi. Ndakubajije nsubiriramo, ibi bintu acira arwara agacira birendukara ni ibiki? Ni ibiki mbwira? Ni ibiki vuga cyane. Ntabirozi namusizemo. Vuga cyane. Ntabirozi namusizemo. Kuburyo azapfa nabi. Ubundi turamureka kuko tunaramwica. Muramwica? Ntaragenda. We nande se? Sinzi njye nyine ndamujyana. Uramujyana? Nakurikire nyine. Sawa, urapfa mbere ye rero. Urimo kubyumva? Yego. Urapfa mbere ye. Njye uranzi? Umva umuriro, njye uranzi? Oya. Ubu ngubu tuvugana uri he? Ndi mu rugo. Ubu uri mu rugo? Uri gukora iki? Uri gukora iki mbwira? Wankoze ibi uri gukora iki?
magambo bifite ni make ntabyinde ndakubwira ngombwa iki ntabindi nshaka umuriro kukubwira uranyitiranya ibyo ndakubwira wumva ibyo wumva nkubwire uranyitiranya wanyumvishe uri kumva imbaraga zanjye uri kuzumva ni nyinshi uri kuzumva imbaraga zanjye urimo kuzumva uri kuzumva ariko ndeka ndamureka ngombwa iki ndamureka ndongera kumukoza imbaraga zanjye urimo kuzumva uri kubona rizahagana he uri kubona rizahagana he mbwira uri kubona riza mu ijoro uri kubona imbaraga zanjye rizahagana he riza mu ijoro nimwe urakinisha imana urakinisha imana yantumye uramureka nturamureka ndamureka uramureka nturamureka ndamureka ushaka guhangana n'imana yo mu ijoro urashaka guhangana nanjye ndamureka ndamureka njyewe uzi naraturutse he ndamureka uzi naraturutse he agende yashaka uzi naraturutse he uranzi ntahunguza ariko ndukwara imana yo mu ijoro ntahunguza ariko ndukwara imana yo mu ijoro wambwiye ngo witwa nde nyiramagaju nyiramagaju umuntu uroga umuhora iki nuko ari muramukazi wacu kandi tukaba dushaka kumwaka ibintu bye ibintu bye yego kandi tukabisigarana uyu muroga yitwa nde nyangoma afite abana bangahe ntabo mwamuroze n'iki n'iki kamuroze kutabyara kudashaka yego ni byinshi twamuroze komeza umbwire uzi ko dushaka kumureka ubu kubera imana yo mu ijoro mu kimo cyinjiye amababa turamurekuza ngo kubera imana yo mu ijoro mu cyinjiye amababa turamurekuza muramurekuza turamureka agende muramurekura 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 murakina nanjye murumva ntaje murumva ntaje wajuje murumva ntaje none mutekereza ko nizanye se mbwira noneho umaze kuroga abantu bangahe mbwira abantu umaze kuroga vuba ni benshi waroze nde nande ariko ntabwo bapfuye yego nyine nta kibazo waroze nde nande waroze nde nande mbwira waroze nde nande naroze no mu bukwe waroze no mu bukwe baje kunywa waroze mu bukwe baje kunywa baba ryari ntibabirya birameneka birameneka bwari ubwande ubwo bukwe bwari ubwo abantu baje kubateza nuko nterera ahagana ubigenza ute terera mu ngunguru terera mu ngunguru birameneka nuko bira ntiba birameneka ibiryo ibigunguru by'imisoro bwari ubwoko abandi n'abandi bwari ubwo twari twatashe ahagana he kabwende ahagana he ibindi kubera ntakiza hano njaga ndabihuhera kubera ntakigenda iwe njaga ndabihuhera urabihuhera ukabihuhera si uri kuvuga ngo iki tubwire ukoresha uwuhe mutongere uvuga ngo iki mbwira kazapfa ntabarwara ntanu azakira uko ubigenza utubwo ubigenza gute njaga ndabihuhera ukoresheje iki se amayeri kanje amayeri yawe amayeri si yawe ni ayahe ukoresha aya mayeri mbwira vuba ukoresha aya mayeri ukoresha aya mayeri ukoresha amayeri nkoreshaga amayeri nkoreshaga ni mama wayangiye nkanjye ndabikoresha kubera na mama nawe yari umuroza nuko yaratuye muri nyabitsinda aracyariho arapfuye ariko nanjye yararambyaye ndumwe kandi yongera kubyara ubundi